Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Media Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga kudoda season ya 20 episode ya 6, aho turi kwiga iyi kanzu yacu muri kureba hano, ikanzu itaratse, ikanzu kase muri biye. Urabona ukuntu ireshya, ifite n'imifuka, ni ikanzu nziza cyane, ni modeli igezweho, ni modeli nziza. Iyi modeli ntawe utayikunda uri umumama cyangwa umukobwa, ni akamodeli keza pe. N'abantu nyine bagira muri cya gihe bajya bavuga ngo wenda umuntu ngaratwite. Aya makanzu niyo mwiyambarira, wayabonye? Aya ngaya nta nubwo ari ayaba ngabo gusa, n'abantu wenda batari muri ibyo bihe namwe murayambara kuko ni meza. Ni amakanzu rwose ngo atuma ngo mwumva ngo akayaga gatambuka, n'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo rero zimwe mu ncamo kizagiye ziranga modeli harimo kuzizigugu nyine, gufata ibipimo, gukata igitambaro no kukizinga, tuzinga muri biye. Ibi byose byo twagiye dukata, mwarabibonye muri episode ya mbere. Ni ukuvuga ngo rero nyuma yo gushushanya umuntu arakata nyine, simubizi. Sasa rero mu ncamo harimo no guteranya. Ibi byose mwarabibonye, dore ibi ngibi mwarabibonye. Nibi ngibi ndi gukora hano, ibi ngibi ntago murabibona. Ibi tugiye kubijyaho ubu ngubu tuvugana, nibyo tugiye gukurikizaho mu kanya. Sasa rero nyuma yabyo harakurikiraho iki? Ibi ngibi tuzatukiri kuringaniza nyine modeli yacu. Nyuma ya modeli dukurikizeho ibi ngibi, ntago turabibona. Nyuma yabyo dukurikizeho ibi ngibi, ntago turabibona. Sibyo? Nyuma y'ibi ngibi angaha no gutera imifuka, hazakurikiraho ibi ngibi, ntago murabibona. Nyuma y'ibi ngibi tuzaba dusoje. Gusa urabona hasigaye ibintu byinshi koko, ntago ari byinshi n'ibikeye. Ubundi episode tugiyeho turajya, iyi episode iratuma modeli turaba tugeze kure, kuko iriya modeli niyo tugiye gukora ku kaboko itambitse hariya, n'iriya mishumi nayo ikaza gukurikiraho. Nyuma yaho tureta ntago ari ibintu bitinda, ntago ari ibintu biri butinde, mutaza kugira ubwoba. Ni icamake zisigaye ngo tutarabona ziracyari nyinshi, ntago bizatinda cyane. Ni ukuvuga ngo rero hano icamake nyuma yo kuzibona reka twikomereze nta gutinda. Hano rero no kuvuga ngo mbasubije inyuma y'akantu gato. Ni ukuvuga ngo iyi ni ya mishumi mito hano nari ngiye gufunga. Ndakubwira ati dore ifite 3 n'igice, uburebure bwaho nibura ibigomba kugera kuri 15 karenga, kubera ko nibura ubugomba kugera ko umuntu yagira 15. Ariko ntago nyirizina igera kuri 15, kuko ushobora kwambara ugasanga imishumi baye minini. Icyo gihe urongera ukayigabanya nta kibazo, ukongera ukayitebezamo, ariko nibura murasi zifatiza kuri 15. Kuko abantu banini kenshi cyangwa bafite ibitugu nyine bisa nkaho hajya ngo biba ari birebire, biba ari binini, sinzi. Ariko hagati aho aba rero hari igihe bitewe no ku modeli yawe nyine uyambara, hari igihe imishumi nyine iba mito cyangwa minini, bigasaba kuyongera bitewe n'ibitugu by'umuntu ukuntu biteye. Ni ukuvuga ngo rero iyi mishumi nayo ndayihinamo kwa kundi, shyiramo ka kadodo nk'uko nabikoze muri episode yabanjirije iyi ngiyi, mwarabibonye. Ugahenamo umushumi wawe, ugakishamo kariya kadodo, wamara ugakishamo kuriya. Nyuma yaho turaza kuwuhindura. Cyakora nawe ni munini, ushobora kuza kuwuhindura nk'uko nabikoze bwa mbere, birakunda. Ntabwo biri bungomberere ngo mfunge agace kamwe. Abantu batari gukeka agace ndimo ndavuga, ni kwa kundi umuntu afunga ari hejuru naho neza ku musozo umwe, kugira ngo aze kubona uko awuhindura. Nibyo ndi kuvuga. Rero nakubwiye ngo hari aho wabikora, hari n'aho utabikora, biterwa. Muri hangane hano yabaye nk'ibitindamo, ntihabuze akantu mba ngiye gukora, nkongera nkagaruka. Mugerageze mu byihanganire, gahoro gahoro nirwo rugendo. Kandi hari indi modeli ndimo ndatunganya, bisa nkaho natangiye kuyitegura ku buryo tuzamara kwiga iyi ngiyi hahita haziraho n'iyindi. Muri ibyo bintu mba nkora iyo meze neza nta kibazo. Ariko nyine iyo umeze nk'umuntu watangiye, niyo mpamvu iri somo ryatinze gusohoka. Narasohora andi masomo, narabwiye ngo ibintu byo gusohora amamodeli y'amafoto nasohoye menshi ahagije, uzajya ashaka azajya ajya kuyareba. Sasa rero reka dukomeze twige. N'amamodeli ntazajya asohoka rimwe na rimwe, ntabwo ari buri gihe, ariko uruhare runini tuzajya tuba turi kwiga. 80% ngiye kujya nyimara mbahereza amasomo gusa, 20% nyine ka kanya gatoya rimwe na rimwe cishemo utuvideo tw'amafoto agiye atandukanye mu modeli. Bishatse kuvuga ngo ndashaka gukora umwihariko w'amasomo agiye atandukanye kandi ku myuga igiye itandukanye.
urabona ko hano umushumi wa kabiri nawo ndawufunze. Nyuma yo kumara kuwufunga rero nawe ikintu ngiye gukora, ngiye gufata ka koma muhindure kwa kundi uracyari munini birakunda. Wenda urugero hari nk'imishumi umuntu akora nka porte sentire ariko ubundi nabwe ngo abatayeri mugomba kuba bashakashatsi. Porte sentire buriya numvamo nk'akantu nko kuproteje ukuntu cyangwa se nyine ibintu bijyanye nka gutyo. Ubwo tayi ntabwo wumva ko ari imishumi ituma ifata sentire. Ushatse kuvuga ngo rero amishumi aba ari mutoya ku buryo umuntu awukoze wowe ntabwo wawuhindura gutya ndakuwuhindura ngo bikunde. Bisaba ko ufunga uruhande rumwe rwo hejuru akaba ari bwo buryo ki uwuhinduramo, ariko hari n'igihe uwukora ntubanze kuwuhinduriza gutya. Nabwo ni ukuvuga ngo uriya mushumi ukorwa mu buryo bubiri butandukanye. Nabigishije bumwe, ubwa kabiri nibwo nzabubigisha, nibwo nta birenze, ni ibintu byoroshye ariko nzabubigisha. Mwabibonye ahangaha tumaze guhindura kuriya, bivuze ngo guhindura birarangiye. Ikintu ngiye gukurikizaho sasa rero ipasi. Iyi mishumi yacu ngomba kuyitera ipasi, imiraba nkayishyira, oya ntabwo ari umuraba, ahubwo iteranyirizo nkarishyira hagati na hagati. Fata ipasi yawe ushyiremo akariro karinganiye. Ahangaha hari impanuka yambayeho uraje uyibone, nanze kuyikatinga ngo nyikuremo, ndavuga ati namwe mugomba kubibona, ndaje gato bigiye kumbaho ibyago. Rero uba ugomba kubyitondera bitazakubaho nawe, mba nabirekeyemo kugira ngo nabyo bikubere isomo. Noneho rero ikintu hano ngiye gukora, gutyo umuntu atera ipasi hariya ahantu ku iteranyirizo hari ku ruhande, hano ntabwo byemewe. Niba uri iteranyirizo rikiri hagati na hagati kuriya, wabibonye niyo kondisiyo yonyine ugomba kugendera mu gutera ipasi no mishumi. Ariko bitaza gutuma utaruka. Wabibonye nubwo tuyishaho agapasi kuriya. None iyi pasi ifite umuriro mwinshi tayari ihita irkwika. Wabibonye ko isi iri kwika? Wabibonye? Ibi ni ibyago. Ari nk'itisi y'abandi sasa rero nta bindi bitambaro basigaje, cyangwa ugasanga ni nka biye uri gutera ahagana hasi uraharwitse, imyaka iba yaje, uhita ujya kugura ikindi gitambaro, cyangwa se baba baranakiguriye ngiyo mu mahanga ukaba uhuye n'ibibazo cyane. Rero bino bintu ugomba kubyitondera. Mu gihe ipasi yawe irkwitse kuriya, urabona ko irkwitse, dore ahantu irkwitse, nubwo hatari kugaragara cyane ariko ni hariya. Bivuze ngo umuriro wari wabaye mwinshi. Ikintu ngiye gukora, ndafata kembe mere nkaho turiya tuntu dukuyeho. Wirinda gushinga urwembe hariya kugira ngo ipasi utayikobagura. Hari ukuntu uyikobagura nabwo bikaba ari bibi cyane, ariko umera nkaho urwembe uri kugenda ururambya nyine, cyangwa sinzi ukuntu nabivuga, ukagenda uharuraho biriya bintu byamatiriyeho. Ubundi hari uguhanagura ipasi yanduye ari ibintu by'ibizinga byo kwandura. Hari no kuyihanagura ari ibintu by'ibizinga binini bimeze nk'ibibyibye nka biriya byo gutwika igitenge. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Hari abavuga ati ngiye nyihanaguza ingwa, ngiye nyihanaguza ikindi kintu, ariko ngiye noneho sasa rero muri ibyo byose n'urwembe rurabimfasha, nta birenze. Hari abavuga ati ibingibi nkoze ngo nakwangiza ipasi da. Bikora uko ubishaka. Icya mbere ni uko ugomba kwikorera isuku mu gihe cyose urwitse. Niryo somo ngira ngo mbigishe buriya. Korera ipasi isuku, nimba irkwitse banza uyihanagure. Hari abantu batazi guhanagura ipasi bagahita bikomereza. Icyo gihe biriya bintu warwitse, umuntu uzagira imyaka yo gutera umwenda w'umweru urazaba ahuye n'ibibazo. Kiriya kizinga cy'igitenge kijya gusa ubururu kigiye ku ipasi, ugikoza ku gatise k'umweru, wa mweru buriya bakunda kuwita ngo ni umweru w'amata. Buriya ngo umweru w'amata, umweru nawe ngo igira amabara, ngo hari umweru w'amata, ngo umweru usanzwe. Rero uriya mweru ugikozaho hakajyaho kiriya kizinga, niyo yaba ari umweru cyangwa irindi bara ryandura, tayari nyine imyaka ni gutya se. Hari ukuntu utera hari nk'umuriro mwinshi, kiriya kizinga kiba kimeze nk'ikiyayutse, kiba kimeze nko gutwika parasitike. Iyi pasi irimo umuriro iragenda ikakiyayura neza ku buryo ahantu uteyeho hagenda hisiritaho ibintu nakita gutera. Ngiye kuvuga mu mvugo za filime wenda ngo ni nk'ibi fragment bya kiriya kizinga. Mwihangane nyine nikondera utuntu ko dufilime nanjye buriya muhahise buriya. Narazikundaga kubi, ariko muzi ko nigeze kubaho no mu DJ. Buriya nakozeho ibintu byinshi, buriya nabo mbabwira ngo kugira ngo ugire aho uva naho ugera, ni ibintu bisaba kwitanga, na bya bindi bita ngo ni ukwizirika, no gukora iki n'ibyo. Gusa si babwiye ko nyine ntanze urugero nka filime
kuranteye rero ni nako ngomba gutera n'imishumi yindi yose. Ndababwira ko nabayeho n'umudije. Ntabwo ari ibintu biba birenze cyane ariko nabyo ni sawa. Hatagira umuntu ubisuzugura, biriya bintu bigira amafaranga. Bigira amafaranga, biriya bintu by'ibiceri umuntu agenda huza afata buri munsi. Biriya bintu biceri biragwira. Birigeraho bigwira cyane rwose ahubwo. Bigaterwa nabwo naho ukorera, n'abakiriya ufite, na serivisi utanga nimba ari nziza, wita ku bakiriya bakeya. Ntabwo ugomba kugenda umuntu umusondeka uvugana umushiha kandi uri kwakira umukiriya. Uri umukiriya kondisiyo ya mbere niba waba ufite umushiha, gerageza basi ugire akanyamuneza. Useke ku maso, ugaragare neza. Umukiriya arushaho kubyishimira ko watanze serivisi nziza. Uzi ko ngiye abakiriya benshi nakira, abenshi bambwiye ati mbega ukuntu uzi gutanga keya, ngo ushaka wita ku bakiriya. Nta n'ibirenze mba nakoze. Ni karibu tubadodere, ukamudodera. Yewe hari ahantu kari akadefu se mana yanjye kagakosora. Umukiriya avuga ati kiwe biriya ntabwo bigaragara, nta kibazo mana yanjye ndi kwihuta. Sha ihangane mana, usubu kuko wakambara kuko harimo kari akadefu kuko kandi uri kureba imashini. Ugiye duzane wari uri kwipima, kuramuzane hano ngende nkosore. Cyo gihe umukiriya avuga ati ninjye nakabaye mbibona nkabimubwira, none niba uri kwishakira kubisubiramo, adatekereje umwanya agiye kubikora, adatekereje ibintu agiye guca byose kugira ngo abikemure, uwo mukiriya ahita agukunda by'umwihariko. Wabyumvishe? Ukageza ukita ku myenda neza, umva rwose pe, urumva? Icyo gihe umukiriya rwose aravuga ati nta wundi muntu wankorera. Urangiye hari abakiriya nagiye nshyiramo ikintu bita umwihariko wanjye, ku buryo ashobora kugenda akabona abandi batayeri benshi pe, ariko akabona abandi mutayeri yahereza icyo gukora cyangwa se ikiraka mpaka abonye ngewe. Hari n'abo ngiye ati wenda ubu ngubu ntabwo mpfa kubakorera cyane bitewe n'umwanya, ariko hari abo nakundaga kubwira cyangwa se mbwira ngo umva njye ntegereza n'ukwezi, ariko buriya nimba ushaka ko ngukorera, shaka wenda undi muntu gukorera simpari simboneka. Nimba ubona ari ngiye ngomba kuyikora, ubwo nyine nzaboneka nyuma y'ukwezi. Ahajya umucyabwa ati umva nushaka kumbwira amezi 2 nzagutegereza amaka. Ibibazo umukiriya akugejeje kuri urwo rwego, uhita wumva ukuntu ibintu ari byiza cyane. Bishatse kuvuga ngo rero ibyo byose biva hehe? Muri kwa kundi wirwara mu kwita ku mukiriya. Umukiriya ni umwami, ntujya gushihura umukiriya ntazagaruka ejo, nanagaruka azaba yabuze uko agira. Umukiriya ni umwami, niwo umuntu aba akura amafaranga, niwo umuntu aba akura ibiceri. Byose uba uri kwiga hano, ibi byose ndimo ndakwigisha hano, uri hano kugira ngo nawe urebe ko ejo hazaza wagerageza kubona kuri ibyo biceri, kuri ayo mafaranga, kandi nta wundi muntu uzayaguha n'umukiriya. Ndetse amafaranga uzayafata wowe yihe? Ni umukiriya uzayaguha, kandi azayaguha ya serivisi nziza niza atuma ubona abakiriya. Ntuzamere nka ba bantu bavuga ati ngenda gukorera rimwe nkaguca menshi ngakabya, ukazabimenya nyuma ko naguciye menshi naguhenze, ukandakaye ariko nayariye. Hanyuma ubutaha ntituzakorane, ahubwo ubutaha hazaza abandi bashyashya, ngende mbakora gutyo. Mbega nyine ujya ukorera umuntu rimwe gusa, nawe ubutaha ukorera uwundi, ubwo nyine nubura akazi abe nta bantu bashyashya ufite. Mu gihe babandi nyamara wagiye ukorera hari ibindi bari gukoresha kuri bagenzi bawe, baramenye ko wababeshye, wabakuriye nabi, wabatuburiye, ukajya ureba ukuntu bari gutanga akazi kuri bagenzi bawe, ariko wowe nurumva ko ntabwo uri umunyakuri. Kandi aho ngaho niho bipfira. Rero iyi mishumi yindi nayo kuyitera ni kwa kundi. Nakubwiye ngo imishumi yose mu gihe cyose uri kuyitera ari amakutire, uba ugomba kuyashyira hagati na hagati. Wabibonye? Ibi bintu nta bisobanuro byinshi bifite, niyo mpamvu ucishamo tukiganirira wana. Sibyo byiza se? Kubera ko bisobanura ndasobanura iki? Ndakomeza nkubwira ngo tera umushumi ushyire kutire hagati, ndakomeza nkubwira ngo tera umushumi kuriya, nkomeze mbivuga bitarangira. Oya, ibyo wana birambirwa. Ubu se reka nkubwire, nk'umuntu warebye video akantu ku kandi, buriya akantu ko tuvuze ku bakiriya nta gasomo akuyemo. Hari n'abantu benshi buriya bagiraga ibintu by'imishiya mu kazi, nimba wiramukiye nabi cyangwa ifite ibibazo mu rugo ukajya kubishyira ku bakiriya batanabizi. Biriya bintu rega nta kintu byagufasha. Nimba wenda ufite ibyo bibazo birumvikana, gerageza urebe ukuntu ibibazo byawe wabikemura, ariko ntubivange na business yawe. Ntawe bihuriye n'akazi kawe, kandi iyo byaba ari n'ibyo mu kazi, gerageza nimba wakiriye umukiriya ni umwami, sibyo? Ibyo bindi biri ku ruhande. Nawe ko ubu nanjye ndi gusobanura hano mfite ibibazo.
ndetse uragira ngo nze mbashibura avuga ati ariko ubundi aho nababwiriye ntabwo mureba ko nateye ipasi kandi icyerekere tubona n'ubutaha kandi urebe video niko mvuze wange kuyireba maze ejo uzambona umbwira ngo byakunaniye kandi ikindi njye uzansobanura nabarakariye aho mba navugiye ngahita nshyira bwa comment hariya wenda nk'umuntu yarambwiye ngo wenda nk'umuntu nyine nta muntu ugira abantu bose ari abakunzi cyakora njye ntabwo ngira abanzi benshi hari abandi bantu usanga bafite abanzi amakomenti umva ari abanzi gusa noneho ngiye ariko amakomenti yanjye abenshi aba ari abakunzi gusa nibura niyo ngize umwanzi aba ari 1% nk'umuntu umwe mu mwaka niba ushobora kuza akambwira nabi nabwo nyine ari akantu k'agashyari nawe ubundi nyine ugasanga uwo mushi uraje ubutuye aburi kwigisha uvuze nabi usobanuye nabi nta mudi yo kwiga nibyo ngibyo nyuma yo gutera ipasi urabibonye sasa rero urabona ko ni episode tuba tugeze kure kandi mu bwenge bankoze nk'akantu bita kubacabiranya tuhita twihuta urabona n'umushumi wacu uhise wuzurira nko kuri 3 n'igice si ubibona kandi ubu nashakaga 3 ariko cya gice reka nkirenzeho nta kibazo noneho ngiye kugaburamo kabiri hagati na hagati ni 1.75 abantu batazi gufata 3 n'igice ngo bayigabanye kabiri ngo birabice ngo ntago bazi kubibara ku metero ni 1 n'igice urengeje akandi karonko karekare kari inyuma y'igice cyangwa imbere y'igice kari akaronko kaba kari kuri 75 cyangwa se 25 bitewe n'aho gafatiye bishatse kuvuga ngo 1.75 ni ririya 1 n'igice kirenze kandi kari akaronko karekare hariya gakurikira inyuma y'igice niko ka 75 sasa rero dukomeza modeli yacu muri season ya 20 episode ya 7 iraje vuba urabona ko ahantu tugeze ni ahantu ha modeli ni ahantu ho kwitondera kurikira neza akantu ku kandi Investment Rwanda TV bye bye ndabakunda cyane umenye neza ko wakoze subscribe make sure you subscribe wabibonye aho hasi mba nabyandize iyo niyo nkunga ya mbere ubundi mba nkeneye nyuma yaho inkunga y'amafaranga kuri iyo nimero kugira nyine bimfashe gutegura amasomo ariko subscriber wayibanje ndashaka 1,000 subscribers nyuma yaho nzifuza miliyoni nyuma yaho nifuze miliyoni 2 nyuma yaho nifuze miliyoni 10 kamere ya umuntu ntanyurwa icyo ubonye wifuza ikirenzeho bye bye rero reka dukomeze dukore tugire kure